Ese wari wabona abantu babiri bose bahuriye ku kintu kimwe, bari gukora ibintu bimwe, ariko nyuma y'igihe runaka umwe bikanga undi bigakunda, kubera yuko yagiye hura n'ibibazo bigiye bitandukanye, cyangwa se ukona nk'umuntu umwe ari gukora nk'ikintu kimwe, urugero wenda ukona nk'umuntu umwe ni nk'umucuruzi ari gucuruza runaka, and then undi akaza agatangira business y'ubucuruzi, byageramo hagati ugasanga undi atangiye business y'ubucuruzi ari uwa kabiri, akazinga gataha akavuga ati ibintu burya bigira ba nyirabyo, ibi bintu ntago ari ibyanjye. Inshuti yanjye rero birashoboka yuko nawe waba ufite inzozi cyangwa se ari ibintu waba uri gukora, ariko ukona biri kugenda byanga, ukona biri kugenda bidakunda neza. So inshuti yanjye wicika intege, never give up, kubera yuko kugira ngo ugere kuri success, it is not a straight line but it look like a concave. Inshuti yanjye wicika intege, komeza uhatane, komeza ugerageze. So niyo mpamvu rangiro Joe naje uyu munsi nkubwire udutekinike dutatu cyangwa se amabanga atatu bari abantu tona barageze ku ntsinzi baba barakoresheje kugira ngo bashe kugerayo. Icyo nakushishikariza wareba iyi video yose ukaba wayirangiza, ariko mbere yuko nkomeza banza ngashimira abantu baje kuri YouTube channel, kora like, share ndetse na subscribe kugira ngo nzajya mu butage bitugeraho neza cyane kandi mu bambe. Ariko nawe inshuti yanjye nibwo bwamugera kuri YouTube channel, wakora subscribe, like, share ndetse na comment kuko nzajya mu butaha bitugeraho neza cyane kandi mu bambere. Njye muri kumva ngani Joe Emile nk'ibisanzwe mbahaye ikaze. Ikintu cyambere inshuti yanjye ugomba gukora mu buzima bwawe kugira ngo ube wabasha kugera ku icyo kintu cyawe cyangwa se wabasha kugera ku ntego zawe. Inshuti yanjye icyo musaba ni ikintu kimwe, ntago ari ikintu gikomeye, nageze ukore cyane. Nimvuga gukora cyane ntago ari ibintu byo kurara amajoro ngo uvuge ngo nukurara amajoro amanywa n'ijoro, no, never, ntago mvuze ibyo ngibyo. Gerageza egere abantu bageze ku ntsinzi kw'icyo kintu uri gukora, bakugira inama, bakubwira ubutekinike bagiye bakoresha, bakubwira ibibazo bagiye bahura nabyo muri izo business zawe barimo barakora ariko bakiyangana. Buriya abantu benshi tuba dufite ibibazo bigiye bitandukanye kubera yuko hari igihe tubona umuntu yarageze ku ntego, yarageze ku ntsinzi, tugatangira tukavuga tuti it is easy, byose nanjye nabikora, ariko kwirengagiza yuko yaragiye akora icyo kintu agahura n'ibibazo, akihangana, agafunga umwuka, nawe ukagitangira uvuga ati ngo biroroshye. Nawe wagiramo hagati ibibazo yahuye nabyo akihangana, nawe ugahita uhura nabyo, kwihangana bikanga ugahita ugenda. Bityo rero tangira, niba uri gukora ikintu tangira wegera abantu bagikoze, abantu batenye kugikora bageze kuri success, ubegera ubabaza uti ni rihe banga mwakoresheje kugira ngo mube muri ahangaha kuriyo nanjye nabiko nanjye bigakunda. Ikintu cya kabiri ugomba gukora, ugomba kuba ufite icyo bita time management cyangwa se gukoresha neza igihe ufite. Inshuti yanjye rero nubwo wakora cyane kose, uko wakora business uko ariko kose, utubahiriza igihe. Inshuti yanjye ntago ari ukukubeshya kugira ngo ugere kuri success, it will be difficult, kuko buriya igihe cyose ahantu hose kirakota. Ariko buriya uzi ko wenda ushobora kuba uri n'umucuruzi, reka nanga urugero wenda nko ku bantu badoda nk'imyenda, ubundi hari ukuntu nk'umudozi w'imyenda aguha nka gahunda akakubwira uti uzaze kwifata ariko wa gatandatu wamushyira igitambaro nko ku wa gatatu, andi ku wa gatatu ukagenda ugasanga ntaragikoraho na rimwe. Urumva uwo muntu ubutaha uzahagaruka, ariko nujya ugasanga iko yabikubwiye neza yabikoze. Inshuti yanjye uwo muntu business izatangira kugorowinga, izatangira gutera imbere. Nawe rero mu bintu uzaba uri gukora byose tangira wubahirize igihe, tangira ukoresha neza igihe cyawe. Buriya bakire benshi bageze kuri success ntabwo baba bafite amasaha 48, twebwe dufite amasaha 28, no, twese dufite amasaha angana, ahubwo tumenya ese turiyakoresha mu biki. Nawe rero inshuti yanjye niba ufite plans y'ibintu uri gukora, tangira uvuga uti ese ibintu ndi gukora mbiha igihe kingana gite, ibi bintu ndi gukora ese biha igihe gihagije, cyangwa ahubwo banibire mu bindi bintu byinshi bitamfitiye umumaro. And then nubona ubiha igihe gihagije ariko bikanga, uzatangira uvuga ati ese ko mbiha igihe bihagije bikanga, wegeye abantu bafite ubumenyi kuri ibyo bintu uri gukora, hari ikindi kintu bagufashije. Kandi si no kwegera abantu bakora kuri ibyo bintu, ushobora no kwegera abandi bantu bafite ubumenyi kuri icyo kintu uri gukora, niba ari research, niba ari ukwiga, niba ari ukugira ubuhe, bakaba bagufasha. Ese ibyo ngibyo urabikora? Niba utabikora tangira ubikore none, iki ni cyo gihe. Ikintu cya gatatu ugomba gukora kugira ngo ugere ku ntego zawe kandi uzigereho neza, nshuti yanjye, ugomba gukora mu buzima bwawe, ugomba kugira ikintu bita discipline. Nimvuga discipline ntago ari ukugenda utarwana ngo ugende ugira ubuhe, no, nimvuga discipline ni ukuba inyangamugayo mu bantu ndetse muri icyo kintu uri gukora. Wenda urugero
urabona nimba njyewe mfite business wenda iproducinga juice, ngomba gukoresha uburyo ki bwose ngomba kubana neza n'abantu muri society, nabi njye kwenda nkandagira abantu mbakanagiza icyo bari, kubera yuko buriya ni wamenya ejo bundi wasanga yenda wazabakenera. Ikindi ukubahiriza amategeko agenga iyo business yawe, nibe buriya no gukoresha neza igihe cyawe, iyo niyo ni discipline. Discipline nagaruke na kwitwa neza mu nzira gusa, no, discipline ni ukumenya uburyo ukoresha neza ibintu byawe ndetse n'uburyo ubana neza n'abantu muri rusange. Ese ibyo bintu nubyubahiriza nakubeshye uzagira ku ntsinzi yawe kandi vuba ngaha bidatinze. Icyambere ugomba gukora cyane, warangiza ukajya kugisha inama cyangwa se ukajya ugashakisha ibitekerezo ku bandi bantu mukora ikintu kimwe bashije kugera ku ntsinzi, ubona nyine ko bari success, ubona ko bashije kugerayo. Ikindi ugatangira gukoresha neza igihe cyawe, ukamenya ngo ibintu ndi gukora ngomba kuba igihe kingana gutya, ngomba kubyitwaramo gutya. Kandi ikindi ukamenya yuko kugera kuri success ntago ari straight line but it look like a zigzag or concave line, kubera yuko hari aho uzagera ubona kujya kugera ku ntsinzi, umanuka usubire hasi, usubire nkaho watangiriye wongere uzamuke. Bishye kugera ku ntsinzi ntago ari ibintu biba byoroshye, nawe rero tubona barageze ku ntsinzi ntago biba byarabagwiririye, baba barahasorinze, barahuye n'ibibazo bakihangana bagakomeza, aho abantu babonaga ko bidashoboka bo bagafunga umwuka bagakomeza, then finally bikangeze kuri success. Ese hari ikintu ukuyemo? Kimwe muri kumva ni GOM nk'ibisanzwe, wowe kora subscribe, like, share ndetse na comment, rero nzanye ngo utagiye kugira neza cyane kandi mu ba mbere. Ciao ciao.